muzishimwe munezerwe ngo kuko muzishime munezerwe ngo kuko ari nako n'ubundi barenganyirije abahanuzi ba mbere bivuga yuko atari mwe ba mbere muzaba murenganyijwe abantu n'abambere ari uko byagiye bibabaho. Aleluya. Rero ikintu ngewe numva muri iri jambo ry'Imana twakuramo ni ukuba twakizwa tukaba abahiriwe abaribo, tuko ijambo rivuga tugomba gukurikiza icyanditswe tukabigenderamo. Iyi ni ijambo ry'Imana ryahumetswe n'Imana. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Icyankundira aya masaha tukumva iby'Imana ivugana natwe. Iri ni ijwi rivugana natwe, iri ni ijwi rivugana n'abamama, rikavugana n'abapapa, rikavugana n'abakobwa n'abasore, rikavugana n'abana bato. Nta buryohe riba rifite, ariko dukwiriye kuba umunyu w'isi. Umunyu ngo mbese ngo iyo ukayutse ngo waryoshwa n'iki? Aleluya. Ngo ntacyo rwose usibye kuwujugunya hanze abantu bakawunyukanyuka. Rero Imana yo mu ijuru natwe idufashe iturengere twe kujugunywa hanze kugira ngo tunyukanyuke. Aleluya. Imana iturengere, Imana idufashe, Imana itwambike imbaraga kugira ngo twe kujugunywa hanze kugira ngo tunyukanyuke. Kuko hagiye kuza igihe kigoranye kandi kiruhije aba yimye ingoma kandi yaraciwe ku ngoma. Aleluya. Hari igihe abantu baba bazi ko ngo umuntu rwose akijijwe tukambara neza, nibyo rwose nibyo kugira ngo tugaragaze uwo twemeye, nta kibazo nibyo, ariko Yesu azaza aje kureba neza koko niba ibyo bintu warabikoze ko ukijijwe. Uwarogaga akareka kuroga, wesikorokaga akareka kwesikoroka kugira ngo nawe abe muki abone umucyo umumurikire. Aleluya. Rero Imana yo mu ijuru iduhana umugisha kuko muri iyi minsi Imana ikeneye ko abantu babwiza abandi ukuri. Hari ijambo ryavuze ngo igihe kirageze kandi kirasohoye kugira ngo abasenga data mu kuri no mu mwuka baba ari bo musenga. Aleluya. Rero igihe kirageze kugira ngo umukobwa uwo ari we wese usenga data amusenge mu kuri no mu mwuka. Umupapa usenga data umusenga mu kuri no mu mwuka bari wamusenga. Aleluya. Yesu arashaka ko tuba amaso, Yesu agashaka ko dukanguka, Yesu agashaka ko tugomba kubitabaza rwose rimurikiye abantu bose bari mu nzu cyangwa se bari mu mwijima, barangiza bagahera ko bagahimbaza data wo mu ijuru. Imana yo mu ijuru ni iduhana umugisha, ariko Yesu arashaka ko abantu bakanguka. Aleluya. Amen. Mu ijuru ni iduhana umugisha, ababyeyi bumve ko Yesu abakeneye. Yesu arabahamagara, Yesu arahamagara ababyeyi, Yesu arahamagara abagabo, Yesu arahamagara abakobwa n'abasore kugira ngo bave mu mwijima baze Yesu abaruhure. Kuko ubonye papa bera hose icyarimwe arareba akitegereza. Yesu ntabwo azabwira abantu, njya nkunda kubwira abantu nkavuga ngo Yesu ntabwo azigera aza kubwira abantu bibereye kaderake ngo nimwumve imbere mwabivumwe mwe ntabwo nigeze kubamenya. Azabibwira abantu bumvise ijambo ry'Imana barangiza bakabyirenza. Aleluya. Azabibwira abantu bumvise ijwi ry'Imana barangiza bakarininira. Nabwiye abantu ndavuga ngo mbese rya jambo kubera iki Yesu yakunze kurikoresha arangije avuga ngo azababwira ngo mwabivumwe mwe. Arangije ngewe nararebye nsanga azabwira abapasiteri ngo nimwumve imbere mwabivumwe mwe. Sinigeze mbamenya kuko bakoze inshingano bakazikorana mu byaha. Reka tubasuhuze mwebwe mudukurikira kandi mukurikira Umuremyi TV. Imana ibarinde aho muri hose, mutuye mu Rwanda, mutuye atandukanye, mu nce zitandukanye mu Rwanda, abari hanze y'igihugu, i Burayi, mu Budage, muri Amerika hose turabakunda kandi turabakunda cyane kuko tuzibona ko mudukurikira ku Umuremyi TV. Iyi ni channel y'ijambo ry'Imana y'ivugabutumwa, ivugabutumwa rya nyaryo ritavangiye. Mudukurikire abarushye, abaremerewe, abafite ibibazo n'uburwayi, hano nimuhagera muraharuhukira kuko Imana hano irahakorera cyane. Reka rero tubishimire uburyo mudukurikira mukanda subscribe, like, comment. Iyo ukanze like ubudufashije gusharinga ikiganiro abandi benshi cyane bakacyumva kandi bagagikurikira bakihana, kuko ni umurimo ukomeye tuba turi gukora. Nawe ubukoze rero ntabwo Imana izajya iguha umugisha kubera wakoze ibyo ngibyo. Tubane muri ubwo buryo mu ijambo ry'Imana kandi wumve ikiganiro kirangize ntugicikirize,
kuko niba ukeneye ijambo ry'Imana, mpora mvuga ngo hari igihe kizagera ushaka ijambo ry'Imana uribure. Uyu mwanya rero ni amahirwe dufite yo kugira ngo twumve ijambo ry'Imana biciye mu Muremyi TV. Reka uyu mwanya rero tugiriwe umugisha no guhura n'umukozi w'Imana, nibwo bwa mbere duhuye ariko yishimiye kubana namwe. Reka tumwakire ku Muremyi TV noneho adusuhuze. Yesu nashimwe mukozi w'Imana. Haleluya. Yego, amazina n'uw'Imana Agata. Nanjye nejejwe n'Imana mu mutima, Imana inyemereye kubana namwe. Rwose turashaka kuganira ku ijambo ry'Imana, tuvuga gukomera kw'Imana. Yego. Haleluya. Amen. Imana yacu ni nziza, Imana yacu ni urukundo, Imana yacu ni inyembabazi, Imana yacu ni karuhura. Imana yacu ni karuhura kuko Yesu aza ku musaraba kugira ngo aducungure, yagira ngo twebwe abari barushye n'abaremerewe kugira ngo twebwe turuhuke. Kugira ngo twebwe turuhuke kuko umuntu twe twari turuhijwe n'ibyaha. Turashimira Data wa twese mwiza ko yadukuye mu magana menshi y'abanyabyaha, twebwe akaduha agakiza kubw'ubuntu, kuko iyo biza kuba ibiguzi hari twe ntabwo twari kubonekamo, ariko turashima Yesu waduhaye agakiza nta kiguza duciye, nta kiru, kuko abambere bo bajyaga batanga inuma zinungura, nkeka ko bamwe na bamwe tutari kuba twazibona. Haleluya. Shimye Data wa twese rero ko amaraso yameneye ku musaraba umwana wayo w'ikinege, yuko nanjye nibonyemo, nawe ukibonamo, abakobwa n'abahungu bakibonamo, ababyeyi n'abagabo bakibonamo, twese tukibonamo. Rero ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Turi kubwira abantu ngo baze kwa Yesu kuko Yesu niwe karuhura. Baruhijwe n'ibyaha by'ubusambanyi bareke gusambana, bayoboke Kristo kuko nta musambanyi uzabona Imana. Haleluya. Nta mubeshyi uzabona Imana, nta muriganya uzabona Imana. Imana izabona abantu bakijijwe neza. Birasaba ko buri mukobwa uwo ari we wese, buri cyiciro yaba arimo, umubyeyi, umugabo, ndetse n'ababyeyi n'abasaza n'abakecuru, twese tuzaboneka imbere y'Imana. Muririmbyi umwe niwe waririmbye ikorasi arangije aravuga ngo buri muntu na dosiye yiwe, ntawe uzajyana dosiye y'undi, ntawe uzatanga ruswa, nta n'uzajurira. Imana ishimwe. Twese tuzagaragara imbere y'Imana, imbere y'intebe y'Imana, ducirwa imanza. Ese umuntu yagaragara gute imbere y'intebe y'Imana agacibwa urubanza bikwiriye n'ibyo yakoze, warangiza n'utsindwe n'urwo rubanza? Haleluya. Ndashaka ko muri aka kanya ijambo ry'Imana turi buganire, ndababwira nanjye nibwira, kuko ijambo ryaravuze ngo twebwe umwigisha n'umwigishwa bagabanira bose imbere y'Imana. Haleluya. Rero Imana yo mu ijuru iduhana umugisha, Imana iduhana umugisha. Uyu munsi nabyutse handimo ikorasi, numva ikorasi mbyiganiramo. Ndashaka ko nayo tubanza tukayiririmbanaho gato, tukumva amagambo arimo, tukareba ko hari icyaba kitureba muri twebwe, twarangiza natwe tugakemura icyo ridusaba. Mukozi w'Imana, tutari twatera ku gakorasi, ndashaka kugira ngo nibwo bwa mbere uje kuri channel cyangwa kuvuga ubutumwa kuri kamera. Mukozi w'Imana, ni gute uri kubyiyumvamo, cyangwa niki cyatumye wumva ko wavuga ubutumwa kuri kamera? Kuko abantu benshi cyane i Burayi, benshi cyane bagiye kujya bakubona, ahubwo bagiye kujya banaguhamagara ngo basengere. Ubwo witegure ko ugiye gusengera isi yose. Ubwo ni umurimo ukomeye. Ubwo mbese ugiye kwishyiraho umurimo wo gusengera buri muntu wese, kuko abantu barananiwe. Wowe mukozi w'Imana, nko kugira ngo utekereze kuza kuri kamera abantu aho bakubona bose, intego yawe ni iyihe, cyangwa icyifuzo? Umbwira ikintu cyatumye uhaguruka kugira ngo uvugire kuri kamera abantu bose bakumva. Ikintu cyatumye mpaguruka kuri kamera, Yesu yabwiye abigishwa ngo nimugende muvuge ubutumwa bwiza, ngo mwamamaze, muvuge hafi na kure. Hari ahantu tutabasha kuvuga ubutumwa
gutya tubaye turi ahandi hantu, ariko iyo umuntu ageze kuri kamera umuntu ashobora kukomenekana n'undi muntu mutari mwegeranye ariko kumva ubutumwa bwiza. Kandi Yesu arashaka ko ubutumwa bwiwe bwamamara kugira ngo buri muntu uwo ari wese ye kuzagira icyo yireguza ngo ntabwo yumvise. Bantu barumvise, ndetse nanjye ndumva nshaka kwamamaza ubutumwa bwa Yesu. Nta kindi kintu numva kindi kirenze ni ukugira ngo tuganire ku magambo y'Imana, tunahugurane. Ku bana kwabo kwiza barahugurana ngo be kugwa mu cyaha, ahubwo umwungera bumwe. Amen. Urakoze cyane, Imana niguha umugisha kandi Imana igukomereza amaboko, kugira ngo buriya na Satani iyo abonye umuntu ahagurutse agiye kuvuga ubutumwa aba afite intego cyangwa ari gutega imitego kugira ngo ubutumwa bw'Imana butazagira hose. Ubwo nyine Imana iguha imbaraga kandi ukomeze urugendo watangiye, kuko nibyo bikwiriye, kuko ibihembo bizaboneka. Ntabwo tubikora kugira ngo wenda hagire icyo tubona, ariko ibihembo biri imbere, ntabwo tukorera ubusa. Umwe ni wavuze ngo tuzabona ibihembo nyuma, nubwo benshi cyane babona ko nta bihembo bihari, ariko ibihembo nitubibona benshi cyane bazifuza kubibona kandi bitagishoboka kuko bazaba batarakoze. Wowe rero utangiye gukora, ubwo urumva rero uwakoze niwe uhembwa. Reka tugusabire umugisha, uzakomere kandi Imana izakomeze kukurinda. Reka rero tugusabe wenda ubanze udusengere muri uyu mwanya kugira ngo turagize Imana ubutumwa tugiye kuvuga, kuko icya mbere ni ugusenga. Ngiye kugusaba noneho udusengera Imana, noneho nawe uhita uhagurukira mu buryo bwawe uko Imana ikuyobora. Nuko nguko, ni karibu mukozi w'Imana. Mana yacu, Mana nkuru, Imana y'ubutware n'ubushobozi bwinshi, samba itarumba nganza marumbo, bwugamo bw'imigaru yacu, buhungiro bwacu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye urukundo rwawe n'imbabazi zawe, nizo zituma tukiriho, nizo zituma tudashiraho. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turakunezerewe ukwezi nk'uku, umwaka nk'uku, ko tukira amahoro. Ababyeyi n'abagabo bari imbere yawe, nabo baragushimye. Abakobwa n'abasore nabo baragushimye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ubwami bwawe nibukomeze buze, mukunzi mwiza. Dukundire rero ubu butumwa tugiye kuvuga, mukunzi mwiza, buhinduke, imitima yacu ihinduke imbibe nziza yo kubibwamo za mbuto. Ngo rega umubibyi igihe cyarageze asohora imbuto, ngo arangije asohora imbuto, ngo ariko ngo zimwe ngo zigwa ngo mukukara, izindi zigwa mu mahwa, izindi zigwa mu nzira. Dukundire rero imitima yacu ihinduke imbibe nziza yo kubirwamo ijambo ryawe, mukunzi mwiza, kugira ngo natwe nituryumva turyumvire. Urakoze mutanga bugingo, nuduha umugisha rero abagiye kumva ijambo ryawe, uri bakomereze mu mitima. Data wa twese mwiza, abarushye n'abaremerewe abo bose baruhukira imbere yawe. Senze nizeye izina ryawe ryera Yesu, urakoze kugiye kubana natwe. Amen. Ibice 5 umurongo wa 11, reka nkusomere nta kibazo. Turagendana. Ni ibice 5 umurongo, cyangwa tuhere ku 11 cyangwa kuri 5? Kuri 11. Namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya, bakababeshyera ibibi byinshi babampora. Haleluya. Amen. Ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakababeshyera ibibi byinshi. Haleluya. Amen. Ngo muzahirwa. Ubwo rero turifuza ko twaba mu bahiriwe ubwo ngo bazabarenga, ngo bakabatuka babahora izina rya Yesu, yuko abantu bemeye Yesu. Haleluya. Amen. Imana iduhana umugisha. Aha nuko tutahereye ku murongo wa mbere, havuga abahiriwe abariwe, havuga abahiriwe abariwe, akavuga ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Haleluya. Bahirwa abakene, hahirwa abashavura, kuko ari bo bazahozwa. Hahirwa abagwaneza, kuko ari bo bazaragwa isi. Haleluya. Aho rero ntabwo twahereye hejuru, ariko mubanze mwumva aya magambo yariyo hahirwa abantu. Ntabwo yavuze abantu bahirwa bari ko ari abantu bafite amafaranga, ari abantu yenda bameze neza mu bundi buryo. Yabanjije kuvuga ngo abahiriwe mu mitima yabo, n'abantu bakenye ijambo ry'Imana. Haleluya. Abantu bakenye ijambo ry'Imana, bakumva igihe icyo ari cyo cyose bafite inyota n'inzara byo kumva ijambo ry'Imana.
ariko inyuma hasi nyine aha twahereye ku murongo wa 11 byumvikana ko harimo no kurengana. Aleluya, harimo no kurenganya, harimo gutotezwa, harimo kuvuga amagambo menshi, harimo kubeshyerwa, ariko ngo namwe muzishimwe munezerwe kuko bazaba babatuka babamura. Aleluya. Imana yo mu ijuru rero iduhana umugisha, ariko ku murongo wa 12 niho tugeze, niho tugiye gukomeza dusoma. Umurongo wa 12 aratubwira ngo muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru, kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Aleluya. Ngo muzishimwe munezerwe, ngo kuko muzishime munezerwe, ngo kuko ari nako n'ubundi barenganyije abahanuzi ba mbere. Bivuga yuko atari mwe ba mbere muzaba murenganyijwe, abantu n'abambere ari uko byagiye bibabaho. Aleluya. Rero ikintu ngewe numva muri iri jambo ry'Imana twakuramo ni ukuba twakizwa tukaba abahiriwe abaribo, tugakizwa ku gato no ku kanini kugira ngo tuzabe abahiriwe abaribo. Aleluya. Kugira ngo natwe tuzabone izi ngororano imbere y'Imana, imbere ya Data, ubwo azamurika abana be, ubwo azamurika abakijijwe neza. Aleluya. Natwe tuzaboneka imbere y'Imana. Aleluya. Amen. Rero muzishime munezerwe. Aleluya. Umuntu yakishima gute akanezerwa kandi ari kurengana? Umuntu yakishima ate ari kurengana, ariko nuko tuzarenganyirizwa ubutumwa bwiza. Muri iyi minsi biragoranye cyane kumva abantu bavuga ubutumwa uko buri, ahubwo abantu basigaye babujyanisha n'amarari y'imitima yacu, kandi ntabwo ari cyo ijambo rivuga. Oya, ntabwo ari ko ijambo rivuga, ntabwo ari ko ijambo rivuga. Tugomba gukurikiza icyanditswe tukabigenderamo. Iyi ni ijambo ry'Imana ryahumetswe n'Imana. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Icyankundira aya masaha tukumva iby'Imana ivugana natwe. Iri ni ijwi rivugana natwe, iri ni ijwi rivugana n'abamama, rikavugana n'abapapa, rikavugana n'abakobwa n'abasore, rikavugana n'abana bato, rikavugana n'ababyeyi bakuze n'abadakuze. Aleluya. Amen. Imana yo mu ijuru niduhana umugisha. Turakomeza dusoma 13. Muri umunyu w'isi, mbese umunyu nukayuka uzaryoshywa n'iki? Ntacyo uba ukimaze kiretse kujugunywa hanze, abantu bakawukandagiraho, bakawukandagira. Yego. Aleluya. Amen. Ngo turi umunyu w'isi. Aleluya. Turi umunyu w'isi. Iri jambo ry'Imana ndarikunda cyane, kuko kuba umunyu w'isi, niba umuntu yararetse ibyaha akaza mu nzu y'Imana akemera Yesu nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe. Aleluya. Tugomba kuba umunyu, kuko umunyu buriya ntabwo upfa kuribwa n'ikintu icyo ari cyo cyose kibonetse. Niyo watetse ibiryo ntushyiremo umunyu, nkeka ko nta buryohe biba bifite. Aleluya. Nta buryohe riba rifite, ariko dukwiriye kuba umunyu w'isi. Ngo umunyu ngo mbese ngo iyo ukayutse ngo waryoshwa n'iki? Aleluya. Ngo ntacyo rwose usibye kuwujugunya hanze abantu bakawunyukanyuka. Rero Imana yo mu ijuru natwe idufashe, iturengere, twe kujugunywa hanze kugira ngo tunyukanyuke. Aleluya. Imana iturengere, Imana idufashe, Imana itwambika imbaraga kugira ngo twe kujugunywa hanze, kugira ngo tunyukanyuke. Kuko hagiye kuza igihe kigoranye kandi kiruhije, abantu twiyitirira ko turi mu nzu y'Imana nyamara twarajugunywe hanze. Aleluya. Twaramaze kunyukanyuka, bamwe twaragiye inyuma y'umurongo, kuko hari igihe umuntu agira ngo yimye ingoma kandi yaraciwe ku ngoma. Aleluya. Hari igihe abantu baba bazi ko ngo umuntu rwose akijijwe, tukambara neza, nibyo rwose, nibyo kugira ngo tugaragaze uwo twemeye, nta kibazo, nibyo. Ariko Yesu azaza aje kureba neza koko niba ibyo bintu warabikoze koko ukijijwe. Aleluya. Njya nkunda kubwira abantu, Yesu ntago azaza areba ko nambaye imyenda miremire, Yesu ntago azaza areba ko nateze ibitambaro cyane, ahubwo azaza areba koko niba ibyo bintu narabirengeje mu gukiranuka. Aleluya. Azaza areba koko niba narabirengeje gukiranuka, ese koko yateze igatambaro akijijwe neza, yirinda ibibi koko, kugira ngo azabe mu bahiriwe abaribo, kugira ngo azakomeze ahinduke umunyu w'isi, yegukayuka ye kujugunywa hanze. Aleluya. Rero Imana yo mu ijuru iduhana umugisha,
dukomeze dusenge tuningingirana kugira ngo dukomeze kuba umunyu, kuko umunyu uryoshya ibiryo. Umwami Imana naduhana umugisha rwose. 14 haratubwira ngo muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Haleluya, ngo turi umucyo, turi umucyo. Haleluya, turi umucyo w'isi. Ngo umudugudu wubatse ku mpinga, ngo ntabwo ubasha kugira gute kwihisha rwose. Haleluya, Amen. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Dukomeze tube umucyo w'isi, dukomeze tube itabaza rimurikira abantu. Haleluya, kugira ngo abantu bose nibatureba bahere ko bahimbaze data wo mu ijuru. Bose Imana iduhana umugisha. 15 baravuga ngo nta bakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Haleluya, Amen. ngo ntawacane itabaza ngo narangiza ritwikirize intonga, ahubwo ngo arishyira ahantu ngo rikamurikira abantu bari mu nzu bose. Haleluya, ubwo mu nzu tunabisobanuye kuba ari umuntu waba uri mu mwijima yibereye mu byaha, ariko iyo yumvise ijambo ry'Imana rishobora kumumurikira. Uwasambanaga akareka gusambana, uwibaga akareka kwiba, uwarogaga akareka kuroga, uwesikorokaga akareka kwesikoroka, kugira ngo nawe abe muki abone umucyo umumurikire. Haleluya, rero Imana yo mu ijuru iduhana umugisha, kuko muri iyi minsi Imana ikeneye ko abantu babwiza abandi ukuri. Hari ijambo ryavuze ngo igihe kirageze kandi kirasohoye kugira ngo abasenga data mu kuri no mu mwuka baba ari bo bamusenga. Haleluya, rero igihe kirageze kugira ngo umukobwa uwo ari we wese usenga data amusenge mu kuri no mu mwuka. Umupapa usenga data umusenga mu kuri no mu mwuka aba ari we amusenga. Haleluya, Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. 16 turavuga ngo abe ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahereko bahimbaze so wo mu ijuru. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. abariko natwe duhinduka itabaza, duhinduka umucyo, ngo kugira ngo abantu barebye imirimo yacu myiza. Haleluya, nibareba umumama witwiyete mu rugo se bimeze gute. Imana ikeneye ko ababyeyi bakiranukira mu ngo zabo. Haleluya, ugakiranuka mu bana, ugakiranuka mu butware bafite, ugakiranuka muri famiye, ugakiranuka n'abaturanyi, barangiza nabo ngo barangiza bagahera ko bagahimbaza so wo mu ijuru. Haleluya, Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Yesu arashaka ko tuba maso, Yesu agashaka ko dukanguka, Yesu agashaka ko tugomba kubitabaza rwose rimurikira abantu bose bari mu nzu cyangwa se bari mu mwijima, barangiza bagahera ko bagahimbaza data wo mu ijuru. Imana yo mu ijuru niduhana umugisha, ariko Yesu arashaka ko abantu bakanguka. Haleluya, Amen. abantu barashaka, Yesu arashaka ko abantu bakanguka. Abantu duhugiye mu gahuge, turi mu akantu kameze nk'agahuge, ariko Yesu azaza. Haleluya, Amen. Yesu azaza, Yesu kandi azaza atunguranye. Yesu azaza atunguranye. Hari ijambo ryavuze ngo iyo nyir'urugo yamenyaga igihe umujura azazira, ngo yakabaye maso, ntabwo yakunda ko uwo mujura ngo amutoborere urugo ngo narangiza yinjire mu nzu. Haleluya, rero tugeze mu gihe abantu batazi ko Yesu azaza, bamwe babikuriyemo barangira bavuga ngo ba data na ba mama twavutse bumva ko Yesu azaza, ariko turamutegereje turamubuze. Hoya, Yesu ntabwo yabuze, Yesu azaza, kandi Yesu aramutse atinze urupfu rwo ntabwo rutinze. Haleluya, buri muntu wese kandi azagaragara imbere y'Imana acirwa urubanza imbere ya data. Haleluya, Imana irashaka ko tuyikorera tuyitinya kandi duhinda umushyitsi, tuvuga gukomera kw'Imana. Imana ikabohora ababoshye, Imana ikabona ikeneye ko abantu baba mu muco, Imana ikeneye ko baba mu isanzure ryo kubohoka ibyaha, bakabona uko bakorera umwami Yesu. Haleluya, Imana wo mu ijuru niduhana umugisha. Ababyeyi bumve ko Yesu abakeneye. Yesu arabahamagara, Yesu arahamagara ababyeyi, Yesu arahamagara abagabo, Yesu arahamagara abakobwa n'abasore, kugira ngo bave mu mwijima baze Yesu abaruhure, kuko Yesu ikintu cyamuzanye yazanywe no kuruhura indushyi ngo ziruhuke n'imboha zibohore.
aleluya. Amen. Rero abantu tuboshye mu mitima, ariko abantu ntabwo bazi ko baboshye. Umuntu aritwikira ijoro akajya gukora ibyaha, ariko yarangiza akagira ngo data ntiyamubonye. Papa aba yamubonye, papa abera hose icyarimwe, arareba akitegereza. Yesu ntabwo azabwira abantu, njya nkunda kubwira abantu nkavuga ngo Yesu ntabwo azigera aza kubwira abantu bibereye kaderake ngo nimwumve imbere mwabivumwe, mwe ntabwo nigeze kubamenya. Azabibwira abantu bumvise ijambo ry'Imana barangiza bakabyirenza. Aleluya. Azabibwira abantu bumvise ijwi ry'Imana barangiza bakarininira. Nabwiye abantu ndavuga ngo mbese rya jambo kubera iki Yesu yakunze kurikoresha, arangije avuga ngo azababwira ngo mwabivumwe mwe. Arangije ngewe nararebye nsanga azabwira abapasiteri ngo nimwumve imbere mwabivumwe mwe. Sinigeze mbamenya kuko bakoze inshingano bakazikorana mu byaha. Aleluya. Yarangiza ngo bamwe ngo bazavuga ngo mwigishe ngo twigishaga mu izina ryawe, ariko babwiye ngo mwumve imbere mwabivumwe mwe. Abahanuza ati si twahanuraga mu izina ryawe, ariko narangiza babwiye ngo mwumve imbere mwabivumwe. Sinigeze mbamenya. Ngiye ndifuza yuko rero twebwe tutazaboneka imbere y'Imana tubwirwa ngo nituve imbere y'Imana twabivumwe mwe. Twe twumvise Yesu araduhamagara kugira ngo tuze twihane, maze Yesu aduhe ubugingo, kuko icyo adushakaho ni icyo ngicyo. Umwami Imana naduhana umugisha, kandi rwose tugabanira imbere ya data twese twaciye bugufi, kuko ijambo ryarambwiye ngo nyamara twininuye tukisuzuma ntabwo twagirwaho n'urubanza. Aleluya. Twininiye tukisuzuma ntabwo twagirwaho n'urubanza. Yesu arahamagara, Yesu arahamagara, Yesu arahamagara n'ijwi rirenze, kugira ngo umuntu wese namwumvira amuhamagara amwumvira amwitabe, maze Yesu azatugirire neza. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Nuko numvaga twaganira ijambo ry'Imana. Yesu nabamera umugisha. Amen. Imana niguha umugisha mukozi w'Imana kubwo kumvira umwuka w'Imana ugatanga iby'Imana yaguhaye. Benshi cyane bagomba kukumva, kandi ngo turi umunyu w'isi. Mbese umunyu ukayutse waryoshwa n'iki? Nabi ni twebwe tubwirwa, kandi turi umucyo w'isi, kugira ngo abandi bose baturebereho, kuko twebwe tumurikira abandi bose. Buri muntu wese agomba kubyumva, kugira ngo niba umurikira buri muntu wese uba ugomba kuba itabaza. Itabaza ni nk'umucyo, burya ngo ntawakongeza itabaza ngo aritwikirizeho intonga, ntibishoboka. Reka tube umunyu n'umucyo, niko Imana itubwiye. Murakoze cyane mukozi w'Imana. Imana niguha umugisha. Sinzi wenda niba hari indi message Imana yaba iguhaye, cyangwa hari icyo Imana yaba ikubwiye, noneho uyitange, noneho tubashe gusoza. Ariko niba ntacyo warenzaho, ntacyo, uradusengera Imana, uraduha nimero zanyu kugira ngo abagukenera bazaguhamagare. Birashoboka ko hari uwagukenera akuzi cyangwa atakuzi, noneho akaguhamagara kugira ngo musengane muri ubwo buryo, kuko ibi buri muntu wese azakubona. Hari igihe bishoboka ko azagusaba kugira ngo umusengere. Ni karibu, nimero zanyu niba mufite nimero mwaziduha. Nomero ni 078 40 25 358. 078 40 25 358. Urakoze cyane rero, udusoreze udusengera Imana. Mana yacu, Mana nkuru, Mana y'ubutware n'ubushobozi bwinshi, ibyiringiro by'abakwizeye, turabigushimiye ko uganirije natwe ukaganira n'imitima yacu. Dukundire mukunzi mwiza, iri jambo ryawe rigende rishora imizi mu mitima yacu, kugira ngo natwe twumve kandi tukumvire, dukore iki jambo ritubwiye, kuko ijambo rye riratubwiye ngo nuko rero turi umunyu w'isi, ngo kandi iyo umunyu ukayutse nta kintu ukimaze rwose, ngo mbese warwoshywa n'iki? Ngo hoya ntacyo kireka kuwujugunya hanze abantu bakawukandagira. Nuturinde gukandagirwa, nuturinde kunyukwanyukwa, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nudukundire duhinduke itabaza rwose rimurikira abantu bari mu mwijima, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, kugira ngo nibatureba bakareba imirimo yacu myiza, ngo bahere ko bahimbaze data wo mu ijuru. Mu izina rya Yesu turagushimiye ko ijambo ryawe rigiye gukwira mu mitima yacu rikaba rigari, ijambo ryawe risozwa n'umwuka wera, kuko umwuka wera ni uwa buri muntu uwo ari we wese, kuko ni isezerano waduhaye. Watubwiye ngo ni ukuri ugiye kujya mu
ijoro avuga ngo ntabwo udusize twenyine, ntabwo udusize turi imfubyi, uzatwoherereza umufasha ari wo Mwuka Wera. Nukomeze wohereza umufasha umuntu uwo ari we wese wateze amatwi ijambo ryawe, kugira ngo akomeze amuganirize, akomeze arigire rigari mu mitsima ye. Data wa twese mwiza, ku ijambo ryawe ryarambwiye ngo igihe kirageze ngo kandi kirasohoye, ngo kugira ngo basengera Data mukuru no mu mwuka aba ari bo bamusenga. Imana ishimwe. Mwuka Wera nakomeze agira inama uburyo ababyeyi bakifata, agira inama abasore n'abakobwa uburyo bakifata, abwira abagabo n'abagore ku buryo bakifata. Mwuka Wera mufasha, nukomeze ubane natwe. Mwuka Wera mufasha, nukomeze ubane natwe rwese, twe kuba twenyine, twe kuba twenyine. Urakoze Data wa twese mwiza, ukoze iby'imbaraga n'ubutware kuri twebwe. Urakoze ko witsamuruye, urakoze kugaragaye ku buzima bwacu, urakoze kuje kubohora, urakoze kuje gukiza, urakoze kubohoye imbohe nyinshi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze kugiye kugabanya abarimbuka, ukongera abakizwa. Ubwami bwawe nibukomeze bwamamare. Urakoze mutanga bugingo. Muri Yesaya niho hari ijambo ibice 4 umurongo wa mbere havuga ngo mbese ngo igihe kizajya ngo abagore 7 ngo babwire umugabo bateranire ku mugabo umwe, ngo nibarangiza ngo bavuge ngo tuzitunga, ngo niturangiza ngo tuzigabura rwose tuniyambike, ngo ariko udukundire ngo udukure kurubwa. Ayiwe Mana, dukundire, twitirirwe izina ryawe turyitiriwe rwose. Dukundire abavuga ko bakwemera, abavuga ko bakuzi, bakuvuge buri no mu mutima, atari ukukuvuga ku munwa gusa. Urakoze Data wa twese mwiza, nuduhe kukwitirirwa rwose, nuduhe kukwitirirwa, imikorere yacu ikwitirirwe, imivugire yacu ikwitirirwe, imigendere yacu ikwitirirwe, kuko kugira ngo tukunambeho. Urakoze byiringiro by'abakwizeye, urakoze mutanga bugingo, urakoze rudatetereza abasenzi, amagambo ageze iwa Ndabaga. Urakoze nyamwemeza banze kwemera bakemera. Urakoze bwugamo bw'imigaru yacu, urakoze buhungiro bwacu, urakoze Rishadayi, urakoze. Turabigushimiye, turakuneze. Nukomeze wamamare, nukomeze ushora imizi muri twebwe, kugira ngo ubwami bwawe bukomeze bugwire muri twebwe. Senze nizeye izina ryawe ryera Yesu. Urakoze kubanye natwe kandi ukabutubwiriye neza. Urakoze, ubwami bwawe nibukomeze bushyirwe hejuru kandi bukomeze bwamamara isi yose. Senze nizeye izina ryawe ryera Yesu. Urakoze kubikoze. Amen. Urakoze cyane mukozi w'Imana. Imana iguha umugisha, kandi aho mukuye Imana yongere, kandi Imana iguhe byinshi cyane ugomba gutanga, kuko ndumva ufite byinshi cyane byo gukora umurimo w'Imana. Abadukurikira namwe rero reka tubashimire uburyo mudukurikira, mukande subscribe, like, comment, biremewe, kandi mudufashe gukora umurimo w'Imana, kuko dukeneye kugira ngo buri wese yumve ijambo ry'Imana. Ntihazagire uvuga cyangwa uvuga ngo yabuze ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana hose rirahari, ku Muremyi TV rirahari, muryumve kandi mubyiteho, kugira ngo twese tuzahurire he mu ijuru. Reka rero tuzongere ubutaha, ibiganiro nakagaruka. Ciao ciao.